Ariko se Yereka turi hano man, ngiye tubipanga, ntabwo najya ahubwo iki, ntabwo napfa kujya ahantu mudapanze neza. Hari ukuza ukaba urandaburije mu nzu ubu. Kandi ngewe se ko mara njye ubundi ibintu byose njye mbikora ruzungu, kumva bro? Ndakeka atari ino, atari deal imwe, kumva, dukoranye njye nawe, kumva? Njye ndi umuntu urenze, kumva, mu gukora deal nka ziriya noneho zo ku Kiriya cy'umusatsi. Mana yayo, ndaru. Hajya gifite icyo gifite kimwe bikaraza se cyangwa cya kiri gifite byinshi? Hari igifite byinshi, ndabipfura njye ngira gutya ndagaza. Cabye we, umuntu arabikoze makasi mwana, makasi iri ko yayindi idacyaye, kuyi hari makasi bicyaye. Kugura etaje se? Ntabwo twakwirirwa tubitinda. Mani, 500,000 noneho n'ubushomeri twadufite, kumva bro? Ibaze aho tumara icyumweru, ibyumweru 3 maye umuntu adakora ku munwa mwana, usibye nyine gukora ku munwa n'ubundi uri gukora mu maso. Nanjye ndabyambabaje kabisa. Itonde wumve, kumva? Ako se ubundi bakunda kuba bari hagana hino, si bakunda bari hari hepfo kunywera kwa Karori we na Mutekano. Reka tugende turangize. Tumanuke tujye kureba, hari igihe twabisanga biri kunywera kwa Karori Biri mwana. gutaha. Ntabwo ndabizi, ubu ngubu biba byanasindiye mani, ifaranga baba badukoze. Aho ndakuvura yewe. Sinumva ko utangiye koroherwa. Humura, hano hantu ku rubuno se ku kibuno nge nahavuye kuva kera. Ayi. Ayi. Gira gake gutyo di gutyo. Gutyo. Ah, oya, wibabaza, wibabaza, wibabaza. Humura, humura, humura. Wibabaza we. Humura. Ororo. Uriya mutarama dusomye kwica bariya mudugudu wa Mutekano. Ako se mwa, itonde wumve. Agatekerezo. Ko yadutumye kubica, yadutumye kubakubita ibintu. Nese ubu ikindi kintu muri wowe nyigukubise Oya. cyakwica. Reka tubanze tumugazeho gake. Twagiye. Hano si ureba urakize rwose, murakora siporo kabisa. Ye baba mana we, ye baba we. Ye mugabo, uranshaka iki? Umva we zombi. Tanga handi mu myumbati handi tujya turangiriza game, kumva? Maze ubundi cya giswera gifite nyine ibisatsi narangije kukiyora, ubundi kumwe nacyo nta nubwo wumvise yuko ndi no kukiniga. Mugabo, urashyo. Banguka, ndagifite. Ariko se na n'ubu, kumva? Have we, have, zamuka, urafata, uri gufata we. Cyanshikamiye. Ndagifite. Kinkureho. Ndagifite. Ugize amagabo. Urayahe magabo? Urayahe magabo? Ko umva se, gisigarane. Asa mudugu. Neza neza uranze uransize. Yewe, gisigarane, ndaje. Oya, nanjye ndaje. Ese ntabwo byabaho. Ntabwo byabaho. Papa. Ntabwo nzongera kubishyuza y'umutekano rwose. Tubikemure, tubikemure. Cyahwereye mwana, umva ci, icyambere ubonye yuko tubisoje, kumva? Tugiye gushakana cya kintu cyayobeyemo hano hepfo, ubu wasanga nacyo kirimo hano. Ah, tumiliyoni cyanjye. Tugiye ubu twahageze. Aga i Kigali umupango rero gatoya. Mbese ubu turahamenya utahana badaheruka mperuka kiri nkiri umwana. Nanjye buri gice ntabwo nkizi, nzi ko ari wowe ubizi, none unjyanye ahantu utazi. Yego, kwaciyemo igihe kinini rega mbi Kigali, niyo mpamvu karitsiye nk'izi mba natazimenyereye. None se washatse umuntu ubaza? Ese ubu turamubona koko? Ubu turamubona. Ese chérie, ubu turahabwirwa n'iki? Ariko nawe si tubabaze n'ababiteye. Mana we, ye baba we! Ko wagira ngo Ayiwe, baranyishe we, baranyishe! Mbese wakwitonze tukakubona. The Black. Meze neza, ukomera sister. Ibyo kuva he tukagenda? Ndi kujya ruguru kwa Mudumba nyine. Nuko nari ndi kwihuta. Ntabwo turangiye. Ushaka ko mbarangira? Barangira Yesu. Kwa Murejo. Uje kwa papa wawe. Ama usimbwira ko ari papa wawe simba. Turaturanye dore muramanuka kano gahanda uri kureba ariko igare. Yanyobeje anyafata. Tuzi ko se amahera yahindanye, ntabwo wapfa kumenya ahantu ugiye. Uyu ni chérie wawe se? Uyu ni umugore wanjye. Ni wa wundi wari warambwiye warongoreye i Kigali. Sha muraberanye kabisa. Natikuye cyane. Ni muraberanye. Umva nyine, ubwo rero igare uragegeka kwa kano gati cyangwa se ujye urariparika hariya huko. N'akayira se barakubona, ntabwo bari bakongera. Hahandi wasanze atuye ntabwo ari hakiri. Yimukiye hajya ipfa, ubu dusigaye Mu duturanye. rutoki hajya. Mu rutoki. Ubwo uramanuka ka kayira baragasibye. Hacamo nabwo uri kugenda kandi ndi kureba. Reka tureke. Uyu mugore wawe ni umunyakigali, ntabwo amenyereye kumanuka mu bintu Mbese by'ibi. Ibyaro nk'ibyo. Chérie, reka tube turi paritse hano, nta kibirane nta Inaha turitonda, turi beza. Jegeka aho ngaho kabisa. Reka tugegeke hano, ntacyo biraba. Riparike ni ibyo binyabazungu se. Wajya sitade se bakayinyiba wa muntu wabajura b'i Kigali. I Kigali ariko numva ngo Byari bibana bikaze pe. ngo bibana za muciko. Cyane. Ariko aka kagare ndi kureba ari gashyashya. Aho se ko abajura bamazeho pièces, ndeba barasudiye. Ariko nta kibazo. Ubwo rero N'ikinyoteri urabona se batari batangiye kugikuraho nyine i Chérie, va Kigali. twigendere. Ubwo nanjye ndi kwihuta. Sawa sawa ariko. Sawa nariwe, turaza gusubira. Ndaguhamagarana nimugoroba. Sinari nahasi. Gusa nyine urakoze, twigendere. Sawa. Ariko mana yanjye, ubu se ubu ndahungira he? Abantu bashaka kumbangamira kuko na mana yanjye we, bankurikiranye we, ndapfuye we, mana we! Akoze mwa ese ko umutima wari wenda kumva ririya kare ryacaga ukumva wagira ngo harimo tarayeri 7 mwiri kunanirwa agashyiramo indi gujya agenda ahinduranya. Reka man, reka dukomeze man hagiye. Nese mwana, uyu mwana ni mubi, yaba anyuze muri uyu mwiza. Ngwino tunyure hano muri uno mwiza. Ibi ni ibiki mbona? Mugabo we, yewe mugabo, yewe! Amaye nka data, yewe ndumiwe gusa. Uyu mugabo yabaye ikira ese? Iki kigare cy'ubundi kiwe ahe kambimanza nitawe. Yewe yewe! Siko yapfuye we we, maye nka data. Ubundi si we nuwa musi mudugudura ngaho niko yewe. Mana we, gaso gasangwa we! Karame karame. Enda mfasha do. Dore mudugudu yapfuye. Cyose nicyo kwana. Ni mudugudu wa muntu we. Mudugu. Doreba. Aranameze n'ubwanwa ariko. Do. Man. Shamani usiwe, tumukorera iki mwa? Ah, pu, niba cyapfuye mu kiborere, tujye kubaza isanduku tugishyingure. Tumusige hano se? Tumusige hano. Agahugu karagiye, wagira ngo amaze iminsi ajya ibigori. Twigendere rwose, twigendere. Ariko rero nubwo tugiye. Twigendere. Cyakora sha uzansubiriza abikuzimu.